Kwiga Kinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twiga Kinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID mumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some abanyeshuri bo mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza ndabasuhuje. Bahaye ikaze mu isomo ry'uyu munsi kuri radio. Muri kumwe na mwarimu wanyu Rita. Murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza ndajya mbaha. Muriteguye? Muri abana beza. Reka dutangire. Ese muribuka ibihekane twize ubushize? Niba wibuka ibihekane twize mu isomo duheruka kwiga, bibwira umuntu muri kumwe. Cyangwa ubivuge mu ijwi riranguruye niba nta wundi muntu muri kumwe. Murakoze cyane. Duheruka kwiga ibihekane bibiri ari byo ndya na ndywa. Tugiye kubivugira hamwe. Ndabanza mvuga igihekane cya mbere hanyuma namwe musubiremo. Dutangire ndya. Musubiremo ndya. Mwongere musubiremo ndya. Ni byiza cyane. None se muribuka amagambo twize arimo igihekane ndya? Ngaho nimuvuge mu ijwi riranguruye amagambo muzi arimo igihekane ndya. Murakoze cyane. Amwe mu magambo arimo igihekane mvya ni umuhomvomvyi, mwahomvomvye, yarahomvomvye n'ayandi. Igihekane cya kabiri twabonye ni mvywa. Ndabanza mvuga igihekane hanyuma namwe musubiremo. Dutangire mvywa. Musubiremo mvywa. Mwongere musubiremo mvywa. Ni byiza cyane. Ese mwibuka amagambo twize arimo igihekane mvywa? Ngaho nimuvuge mu ijwi riranguruye amagambo muzi arimo igihekane mvywa. Murakoze cyane. Amwe mu magambo arimo igihekane mvywa ni guhomvomvywa, ntuzahomvomvywe, arahomvomvywa n'ayandi. Uyu munsi turakomeza amasomo yacu kuri radio. Mu gihe abantu bakuru cyangwa abavandimwe banyu bari hafi bashobora kubafasha. Murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza mbaha. Mbere yuko dutangira, reba ko ufite ikayi cyangwa urupapuro n'ikaramu hafi yawe. Wowe ubifite ni byiza cyane. Ntuvi iruhande rwa radio dukomeze twige. Wowe utabifite ngo uhaye akanya gato ko kujya kubishaka. Iyi ndirimbo ngiye kubashyiriramo ntirangire mutaragaruka. Sibyo? Kwiga Kinyarwanda. Babyeyi, inkuru tugiye gusomera abana muri iki kiganiro iboneka mu gitabo cy'umwarimu gikubiyemo inkuru zisomerwa abanyeshuri kiri kuri murandasi ku rubuga rwa REB rwitwa e-learning.reb.rw. Niba ubasha kugikuraho wakireba ukajya ku rupapuro rwa gatandatu n'urwa karindwi tukajyana. Niba utabasha kugikuraho ntugire ikibazo. Urabasha gufasha umwana gukurikira isomo utagifite.
Reka twumva aka karirimbo mu gihe mwitegura. Abana muteza amatwi radio, nizere ko mwese mwamaze kubona makayi cyangwa impapuro n'amakaramu. Ngaho buri wese nafata ikayi cyangwa urupapuro n'ikaramu bye. Muriteguye? Byiza cyane. Ngaho reka dutangire. Uyu munsi ndabasomera inkuru. Turiga kandi gukoresha amagambo mashya mu nteruro no gusubiza ibibazo byo kumva inkuru. Nkaba mbasaba rero gukurikira mwitonze inkuru nza kubasomera kugira ngo muze kubasha gusubiza ibibazo ku nkuru. Abana, ese mukunda kumva inkuru? Ni byiza. Inkuru mbasomera uyu munsi yitwa Umunsi mukuru w'umuganura. Abana, none se mushingiye ku mutwe w'inkuru yacu Umunsi mukuru w'umuganura, muratekereza ko ari iki inkuru yacu iza kuvugaho? Byiza cyane. Ntimuze kwibagirwa ibyo mwaketse inkuru iza kuvugaho, kuko tuza kubigarukaho nyuma yo gusoma inkuru yacu. Abana, mbere yuko mbasomera inkuru, ni mukurikire tubanze twiga amagambo abiri aza kubafasha kumva neza iyi nkuru. Ijambo rya mbere ni umusaruro. Abana, dusubiremo twese. Umusaruro. Twongere dusubiremo. Umusaruro. None se abana, mwaba muzi iki jambo umusaruro risobanura? Ijambo umusaruro risobanura ibyo umuntu abona yakoze imirimo runaka. Reka ndikoreshe mu nteruro. Imvura yangije imyaka, umusaruro uba muke. Abana, ese mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo umusaruro? Ngaho ni mukora interuro irimo ijambo umusaruro, muyibwira umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Ijambo rya kabiri ni gutebywa. Turisubiremo twese. Gutebywa. Twongere dusubiremo. Gutebywa. None se abana, muzi icyo gutebywa ari cyo? Gutebywa bisobanura gutinzwa gukora ikintu cyangwa gukerezwa. Ngaho nimutega amatwi mbaho urugero rw'interuro irimo ijambo gutebywa. Igihe tugiye ku ishuri tugomba kwirinda gutebywa n'ibiturangaza. Abana, mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo gutebywa. Ngaho nimukora interuro irimo ijambo gutebywa, muyibwira umuntu mukuru muri kumwe. Abana, ngaho nimutega amatwi mbasomera inkuru. Umunsi mukuru w'umuganura. Intare yumvwaga n'izindi nyamaswa zose kuko ari umwami w'ishyamba. Uko umwaka utashye, zishimiraga umusaruro w'imyuga gakondo zabaga zimaze kugeraho. Abana, ese muribuka igisobanuro cy'ijambo umusaruro? Umusaruro ni byo umuntu abona yakoze umurimo runaka. Reka nkomeze mbasomera inkuru. Inyamaswa zirindaga gutebywa n'izindi gahunda kuri uwo munsi zikawitabira. Abana, muribuka igisobanuro cy'ijambo gutebywa? Gutebywa ni ugutinzwa gukora ikintu cyangwa gukerezwa. Reka nkomeze mbasomera inkuru. Uri nyamaswa
yahora gishishikajwe no kuzarusha izindi umusaruro. Hari igihe zakoze amarushanwa. Iyari kurusha izindi yari guhabwa igihembo, igahabwa n'ijambo ikumvwa mu ruhame rw'izindi. Bakame yakoraga umwuga wo guhinga. Yari ifite ibikoresho nk'isuka, umuhoro n'uruhabuzo. Mu museso yabaga yageze mu murima. Yari yararetse kwirwa ihomvomva. Yakoranaga umurava kugira ngo izarushe izindi umusaruro. Impyisi yo yabumbaga inkono, utweso n'inzabya. Ibyo yabumbaga yarabitwikaga kugira ngo bikomere kandi bizarambe, yabyarura bigakundwa na bose. Umwaka watangiye nayo yarahize kwizesa imihigo kurusha izindi. Ibyo bituma yumvwa n'abana bayo, batangira kujya bafatanya nayo kugira ngo umusaruro uziyongere. Nyiramuhari yahoraga iyobywa n'ibidafite agaciro. Ibonye izindi nyamaswa zimaze gutera imbere, iravuga iti: sinshaka gukomeza guhabywa no kuyobywa n'abanshora mu bikorwa bitamfitiye umumaro. Yitabiriye umwuga w'ubuhigi, igakoresha umuheto n'imyambi yabikaga mu mutana. Yagurishaga impu n'ababambaga ingoma. Uwo mwuga wayiteje imbere, igera aho yumva ko nayizegukana igihembo. Igikona cyitabiriye ububoshyi, cyabohaga imitako, uduseke n'imitemeri yatwo. Twabaga ari twiza, dutatse kandi dusobetse amabara. Kikifashisha uruhindu n'intamyi, maze bakaduhururira ngo ngwinurore. Uwo mwuga wagiteje imbere cyane, ndetse cyumva ko ari cyo kizabona igihembo. Ntibyatinze, intare isura buri nyamaswa. Yabaga ireba aho zigeze ziteza imbere, zibikesha imyuga gakondo. Yanejejwe no gusanga buri nyamaswa yariteje imbere ku buryo bugaragara. Yasanze inyamaswa zose zituye neza, zibana mu mahoro, zikihaza mu biribwa. Nta n'imwe mu nyamaswa yari ifite ubuzima bubi. Intare yatumyeho inyamaswa zose ngo zisangire umunsi mukuru w'umuganura. Zose zagombaga kwitabira, nta yagombaga gusibirwa n'impamvu yari yo yose. Umunsi w'ibirori ugeze, inyamaswa zarabukereye. Buri nyamaswa yibwiraga kwiza gufata ibihembo. Zakoze ibirori byiza cyane, ziranywa, zirizihirwa. Intare ifata ijambo, ishimira buri nyamaswa uko yitwaye. Yazibwiye ko icyari kigamijwe ari uko buri nyamaswa yiteza imbere, ibikesheje imyuga gakondo. Yavuze ko zose zitwaye neza kandi zigomba gukora neza kurushaho. Zikomeza kwishimira umuganura. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu. Abana, noneho ngiye kubasomera inkuru ntahagarara. Mutega amatwi kugira ngo muze kubasha gusubiza ibibazo nza kubabaza. Umunsi mukuru w'umuganura. Intare yumvwaga n'izindi nyamaswa zose kuko ari umwami w'ishyamba. Uko umwaka utashye, zishimiraga umusaruro w'imyuga gakondo zabaga zimaze kugeraho. Inyamaswa zirindaga gutebywa n'izindi gahunda kuri uwo munsi, zikawitabira. Buri nyamaswa yahoraga ishishikajwe no kuzarusha izindi umusaruro. Hari igihe zakoze amarushanwa. Iyari kurusha izindi yari guhabwa igihembo, igahabwa n'ijambo ikumvwa mu ruhame rw'izindi. Bakame yakoraga umwuga wo guhinga. Yari ifite ibikoresho nk'isuka, umuhoro n'uruhabuzo. Mu museso yabaga yageze mu murima. Yari yararetse kwirwa ihomvomva. Yakoranaga umurava kugira ngo izarushe izindi umusaruro. Impyisi yo yabumbaga inkono, utweso n'inzabya. Ibyo yabumbaga yarabitwikaga kugira ngo bikomere kandi bizarambe, yabyarura bigakundwa na bose. Umwaka watangiye nayo yarahize kwizesa imihigo kurusha izindi. Ibyo bituma yumvwa n'abana bayo, batangira kujya bafatanya nayo kugira ngo umusaruro uziyongere. Nyiramuhari yahoraga iyobywa n'ibidafite agaciro. Ibonye izindi nyamaswa zimaze gutera imbere, iravuga iti: sinshaka gukomeza guhabywa no kuyobywa n'abanshora mu bikorwa bitamfitiye umumaro. Yitabiriye umwuga w'ubuhigi, igakoresha umuheto n'imyambi yabikaga mu mutana.
yagurishaga impu n'ababambaga ingoma. Uwo mwuga wayiteje imbere igeraho yumva ko nayizegukana igihembo. Igikona cyitabiriye ububoshyi cyabohaga imitako, uduseke n'imitemeri yatwo. Twabaga ari twiza, dutatse kandi dusobetse amabara, kikifashisha uruhindu n'intamyi, maze bakaduhururira ngo ngwinurore. Uwo mwuga wagiteje imbere cyane, ndetse cyumva ko ari cyo kizabona igihembo. Ntibyatinze, intari isura buri nyamaswa. Yabaga ireba aho zigeze ziteza imbere, zibikesha imyuga gakondo. Yanejejwe no gusanga buri nyamaswa yariteje imbere ku buryo bugaragara. Yasanze inyamaswa zose zituye neza, zibana mu mahoro, zikihaza mu biribwa. Nta n'imwe mu nyamaswa yari ifite ubuzima bubi. Intare yatumyeho inyamaswa zose ngo zisangire umunsi mukuru w'umuganura. Zose zagombaga kwitabira, nta yagombaga gusibirwa n'impamvu yariyo yose. Umunsi w'ibirori ugeze, inyamaswa zarabukereye. Buri nyamaswa yibwiraga kwiza gufata ibihembo. Zakoze ibirori byiza cyane, ziranywa, zirizihirwa. Intare ifata ijambo, ishimira buri nyamaswa uko yitwaye. Yazibwiye ko icyari kigamijwe ari uko buri nyamaswa yiteza imbere, ibikesheje imyuga gakondo. Yavuze ko zose zitwaye neza kandi zigomba gukora neza kurushaho. Zikomeza kwishimira umuganura. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Bana mubikunde. Abana, inkuru mbasomeye yabashimishije. Ese muribuka ibyo mwari mwatekereje inkuru iza kuvugaho mbere yuko dutangira gusoma? None se ibyo mwari mwatekereje mwasanze bihura n'ibyo twasomye mu nkuru? Reka turebere hamwe niba twumvise neza uko byagenze mu nkuru twasomye. Turasubiza ibibazo byo kumva inkuru. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo ni izihe nyamaswa zivugwa muri iyi nkuru? Nimutega amatwi nongere nkibasubiriremo, ni izihe nyamaswa zivugwa muri iyi nkuru? Niba wibuka igisubizo, ngaho kibwira umuntu muri kumwe. Ni byiza. Inyamaswa zivugwa muri iyi nkuru ni intare, bakame, impyisi, nyiramuhari n'igikona. Abana, ni iyihe myuga ivugwa muri iyi nkuru? Reka nongere ngisubiremo, ni iyihe myuga ivugwa muri iyi nkuru? Byiza cyane. Mu nkuru havugwamo imyuga y'ubuhinzi, ububumbyi, ububoshyi n'ubuhigi. Abana, ni irihe somo mwakuye mu nkuru twize uyu munsi? Mu nkuru twize uyu munsi dukuyemo isomo ryo kureka ubunebwe, tukitabira gukora imirimo yaduteza imbere. Abana, byanshimishije cyane uyu munsi kubasomera inkuru umunsi mukuru w'umuganura. Mwabyishimiye namwe. Dutega amatwi umukoro. Iyi nkuru mukomeze kuyibwira abo mubana mu rugo, ndetse mubabwire n'iki twigisha. Mukomeze kandi musome izindi nkuru mu bitabo byanyu no mu bindi bitabo mushobora kubona mu rugo iwanyu. Ababyeyi namwe turabakangurira gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira.
Nimumfashe dushimire UNICEF batwemereye gukoresha indirimbo nziza mwumvise muri iki kiganiro. Naho mu kiganiro gitaha. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning akadomo reb akadomo rwa cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID somo menye kwiga Ikinyarwanda. Iki cyari kiganiro twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID somo menye ku nkunga y'ikigo cy'abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some.